Nditahuka ijwi ryonyo Rwanda ivugira Johannesburg muri Afrika y'Epfo. Cyuti bakunzi baraditahuka turi kuwa mbere tariki ya 21 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2019 muri kumana nge Serge Ndayizeye. Nkuko rero twabibararikiye cyuti bakunzi baraditahuka mu cyumweru gishize nyine twababwiye ko twatangiye urubanza ubwo nyine nkuko nabisobanuye bushize twazinde no kuza gukurikirana inquest cyangwa guhabwa ibimenyetso ku rupfu rwa ntwari yacu Colonel Patrick Karegeya. Mu cyumweru gishize twababwiye yuko nyine umucamanza yari yadusabye ko twagaruka uyu munsi akaduha judgment niba dukomeza inquest cyangwa tujya mu rubanza nyamukuru. Nkuko twabibabwiye mu cyumweru gishize ekipe y'umuryango nuvuga abahagarariye umuryango bari bafayinze cyangwa batanze application isaba yuko mbere yuko twinjira mu rubanza nyamukuru hari ibintu byabanje gusobanuka. Murabyuka twabiganiriye na Maître Kennedy Gihana atubwira ati twe turiteguye yaba inquest cyangwa yaba urubanza nta na kimwe twe cyadusubiza inyuma tuzageza twiteguye. Uyu munsi rero twaje mu rukiko ubu rubanza rukaba ruhumuje aho umucamanza amaze gusoza nyine atanga judgment cyangwa dusobanurira imyanzuro afashe kuri application bari batanze mu cyumweru gishize. Nagira ngo no mu rwego nyine tuganire na Maître Kennedy Gihana nanone tumubaza uko bigenze mu rukiko ndetse n'icyiza ravanye mu rubanza rw'uyu munsi. Maître Kennedy Gihana ikaze bigano bya raditauka. Murakoze cyane bwana Serge kuba mwongeye kudutumira. Murakoze cyane Maître Kennedy Gihana. Nagira ngo dutangire tukubaza tuti uyu munsi twari twazinduwe nyine no kumva judgment cyangwa icyo umucamanza tubwira kuri application mwari mwatanze mu rukiko ubwo duheruka mu rubanza. Application yanyu yarakiriwe twarabibonye mwaba mwanejejwe n'ibisubizo mwamwahawe uyu munsi. Tubwire amagambo arambuye igisubizo mubonye uyu munsi cyaba gitegite ku bakunzi baraditabuka bashaka kumenya uko bigenze mu kanya mu rukiko. Murakoze cyane twebwe nk'abahagarariye umuryango wa nyakwigendera turishimye cyane kuko nibyo twasabye urukiko ubwo duheruka mu cyumweru gishize ku itariki 16. So ibyo umucamanza rero ashubije ku byo twasabye tuvuga tuti ibimenyetso birahari bihagije abishe Patrick barazwi. Noneho rero uyu munsi nakarusho aranabishimangiye ati abishe Patrick bafitanye isano na Leta y'u Rwanda. So ubu rero icyo ategetse ubushinjacyaha bwa Leta kugira ngo mu minsi 14 buzaze bwerekane steps cyangwa icyo bakoze kugira ngo abo bicanye bagezwe imbere y'ubucamanza. Nimba batari mu gihugu nk'uko bigaragara ko bari mu gihugu cy'u Rwanda, arasaba ubushinjacyaha kugira ngo buze bumwereke mu minsi 14 icyo bakoze. Niba taranagikoze bagikore cyo gusaba Leta y'u Rwanda ko yabohereza abo bantu bishe Patrick Karegeya bakaza bagahagara imbere y'ubucamanza. Rero ibyo byadushimishije cyane kubera ko nicyo kubona kera twakomeje tusaba tuvuga tuti se ko abamwishe bazwi naho bari bahazi n'uburyo bamwishe mu buzwi kuki ibimenyetso byose biri aha ngaha ahubwo mutagerageje kugira ngo mukore uburyo bushoboka bwose muzane abo bantu bahagarare imbere y'ubucamanza baburane baregwe kwica Patrick Karegeya. Ubu rero umucamanza akaba abishoje abivuze ati nanjye ndashaka ko ubushinjacyaha bugenda bugashakisha inzira izo arizo zose bwashobora kuba bwazana abo bantu bagahagarara imbere y'ubucamanza. Niba mbyumva neza yabivuze inshuro zitari imwe cyangwa ibyashatu agaragaza yuko hari isano
ry'ababicanyi bane na leta y'u Rwanda ni ibintu biremereye kumva yuko ashimangira ati mu buhamya dufite mu iperereza ryagiye rikorwa dufite ibimenyetso tubona yuko hari isano rya leta y'u Rwanda nabivuganye intwari yacu kuri Patrick Karegeya akaba ategeka ati mu minsi 14 ndashaka kubona inzira mwakoresheje muri imyaka 5 kugira ngo ababicanyi batabwe muri yombi bagezwe imbere y'ubutabera cyangwa muri iyi minsi 14 inzira muri bukoreshe kugira ngo ababicanyi bagezwe imbere y'ubutabera reka tuganire muri iyi minsi 14 ntabwo navuga ngo haraba ibitangaza mu minsi 14 cyangwa ibyo twavuga miracle mu minsi 14 ni iminsi mike cyane mu butabera mu minsi 14 ni iminsi navuga yuko hataba ibitangaza ko nabivugaga kuko hashize imyaka 5 abishe Karegeya barazwi igihugu bakomokamo kirazwi passports bagenderagaho zirazwi leta y'u Rwanda ndavuga ambassade yakizwe mu majwi ko bafashije gutoroka umucamanza yabivuze ati abo bantu bahise bajyanwa mu Rwanda mu minsi 14 gerageza umbwire urabona step yakoreshwa ari iyihe kugira ngo ibyo yasabye bigomba kuzasobanurwa mu rukiko icyo bakoze cyangwa bateganya gukora mu minsi 14 aho niba abantu bashaka kumenya metrike n'ibigihana haraba ibitangaza mu minsi 14 nabe bishatse leta yaha ngaha icyo yakora nako bushinja cyaha icyo bwakora muri iminsi 14 by'umweru bibiri icya mbere bashobora kwandikira leta y'u Rwanda niba batarayandikiye bati turashaka abana banaba turashaka mu baduhe turabizi neza ko na masezerano afite ari hagati y'u Rwanda na South Africa yo guhana abanyabyaha ariko rero izo ntabwo arizo nzira zonyine zihari bashobora kwiyambaza mu gihe basabye leta y'u Rwanda ikanga kubatanga tuba dufite gihamya ko leta y'u Rwanda ariyo yanze icyo gihe rero leta ya South Africa aribo bushinjacyaha bushobora kwiyambaza organization mu gifaransa cyangwa mpuzamahanga harimo za Interpol bagakora ibyo bita mandat d'arrêt international abo bantu raho bajya hose bafatwa kireka bagumye bakihambira mu Rwanda hari n'izindi nzira zo bashobora kuba bakoresha gufatanya n'iyindi miryango mpuzamahanga za agence international zirebana za polisi intelligence so hari ibintu byinshi byo ngibyo rero leta y'u Rwanda turabizi ko itazabikora niba baramuka banababasabye muri iyi minsi 14 leta y'u Rwanda ishobora kutabasubiza cyangwa ikaba yabasubiza ite turemeye cyangwa ntabwo twemeye icyo nicyo dushaka none rero nibo babazana batabazana twebwe tuzahera ko dusaba ubucamanza kugira ngo tuburanishe abo bantu badahari kizima tuza aho bari ibyo nibyo dushaka no kuvuga ngo hari miracle cyangwa kuvuga ngo leta y'u Rwanda ngo izafata abo bantu bari abasirikare babo niba ari n'abasirikare niba ari ari abantu bo muri intelligence yabo kugira ngo babazane bahagarare imbere y'ubucamanza ahangaha numva ko Kagame atazabikora kuko niwe wabatumye nk'uko umucamanza yabivuze urakoze cyane Maître Kennedy Gihana kuko umucamanza abigarutseho kimwe mu binashimangiye yongeye kuvuga yuko nta masezerano ari hagati y'u Rwanda na Afurika y'Epfo mu guhererekanya abanyabyaha anavuga yuko nanone u Rwanda atari igihugu kiri mu bihugu by'umuryango wa SADC ariko nanone arashaka kumenya inzira zindi zaba zisigaye NPA cyangwa na polisi baba barakoresheje kuko ntago ngo iki cyaha cyakore ku butaka bwa Afurika y'Epfo cyakwirengagizwa kano kageni kuba amaze kutubwira ati tuzi neza ko nta nzira ihari yo guhererekanya abanyabyaha ariko akaba asabana none ati nimunyereke icyo mwakoze kuko ati gutinza ubutabera justice delayed is justice denied ariko rero nk'uko nsubije ngiye kusubiza kuri icyo kibazo cyawe cyo kuvuga ngo umucamanza avuze ko u Rwanda rudafite amasezerano na South Africa yo guhererekanya abanyabyaha ikindi cyakabiri ngo Rwanda ruri muri SADC kuko bafite treaty iba bafite amasezerano ibihugu biri muri SADC byo guhana abanyabyaha ariko icyo ngicyo ntabwo ari byo dushobora gukoresha amategeko mpuzamahanga dushobora gukoresha imiryango mpuzamahanga dushobora gukoresha imiryango leta y'u Rwanda ihuriyeho na South Africa ikindi cyakabiri icyo twebwe tutarambirijeho cyane twebwe icyo dushaka nk'uko umucamanza bivuze twebwe turashaka gusa kwerekana leta y'ahangaha nitwereke icyo bakoze basaba leta y'u Rwanda kugira ngo izane abo bantu
baba baremeye cyangwa bataremeye baduhe inyandiko iyo boherereje leta y'u Rwanda basaba babana nicyo dushaka none none tubara kuyibona iyo ngiye twebwe nk'abacamanza bubura no muryango tuzabwira umucamanza tutireba leta yakoze ibi ngibi ya South Africa u Rwanda rurabangira noneho rero reka tuburanisha abantu badahari urabyumva none turangiza kuburanisha badahari icyo gihe tuzatanga mandate rezo kubafata ariko judgment hari aho bazafatirwa ari hose haba mu myaka 10-20-30 bakazaba bazi neza ko hari judgment ibarindiriye ko bazagezwe imbere y'ubutabera bakarangiza icyo gihano cyabo urakoze cyane Maître Kennedy Gihana kimwe mu bintu nabonye kuri uyu munsi nyine mu rukiko nuko nyine umucamanza ubona ko afite ibimenyetso simusiga bigaragaza isano leta y'u Rwanda nabicanyi kandi nawe nkuko avuga ati iyi minsi 14 ntanze no kugira ngo mbanze ndebe muri institution zacu ku butaka bwa Afrika yepfo wanabonye yuko yageze akabivuga no mu birimo ibyanyu cyangwa mu ndimiro kara aha ngaha kugira ngo abenegihugu bashe kumva ko ubutabera bugomba gutangwa kuba avuga ati ibimenyetso birahari nkuko mwabigarutse ubushize abakoze cyabarazwi bavuye kuri ubu butaka ku itariki ya mbere z'ukwa mbere mu mwaka wa 14 berekeza mu gihugu cy'u Rwanda ati umwirondoro wabo urazwi ati bafitanye isano na leta y'u Rwanda aho navuga ko ari akizasiyo zikomeye cyane kuba u Rwanda rwashyirwa muri iyi dosiye nubwo wenda baba bagirizwa icyaha ariko ntabwo navuga yuko kuba avuga ati hari link hagati ya leta y'u Rwanda n'abakurikiranwe ho kino cyaha medica ndigana iyo ntabwo umva ko ari nabyita ko ari nkakizasiyo iri mu rwego rw'umuntu w'ibihugu mpuzamahanga ntabwo ari accusations ariko uwe mucamaza kugira ngo abivuge ni ibintu twahoze tunavugana mbere no mu kimwe rugishize ku itariki 16 nibyo nabwiye abanyarwanda batwumva mbabwira ko n'amaradiyo mpuzamahanga nababwiye ko ibimenyetso bihari ni simusiga umucamanza ahubwo nubwo yumva impamvu niyo mpamvu yinsistinga anavuga ati ariko ikuba mufite ibi bimenyetso kuva ku itariki kuva mu 2014-15 statement yanyuma ikimenyetso cyanyuma mwatanze umuntu wanditse ubuhamya cyangwa evidence dufite zatanzwe hagati mu mwaka wa 2015 mwakoze iki abantu mufite ibi bintu byose mwakoze iki nibyo nawe abaza procureur general w'igihugu ati mwakoze iki na leta hangaha kugira ngo aba bantu mubafate ko mubaze mufite identity zabo mufite ko ibyaha byakozwe mufite za DNA mufite ibintu byose mwakoze iki ni mugi ubu ngubu ndashaka mu 14 munza mu nyandiko mumbwire mugende mu nyandiko muzanire ibyo mwakoze ariko aho hantu harakomeye niyo mpamvu ngira ngo mpagaruka inyuma kuko urabyibuka ko ubushize Yusuf Baba yaduhaye ibaruwa tubwira ati nahawe amabwiriza yuko iyi dosiye ntagombye kugira ikindi nkora kuri iyi stage nagombye kubirekera ngaha ubu nuko ibazananeho abayobozi ba Yusuf Baba bagomba gusobanura impamvu batanze amabwiriza yavuga ati tubihagarikira ngaha na kintu twakora kugeza magingo aya ubuno no mucamanza arababaza ati kubera iki mufite ibimenyetso kubera iki mufite evidence zose zihari ariko mukaba mwakwandika niyo yaba ruvuga ati kugeza kuri stage ntacyo twakora mu yandi magambo niko mbyumva nkanje ariko mu rwego rw'amategeko nagira ngo numve icyo bisobanuraho nibyo koko urakoze cyane reka nasobanure abatwumva ukuntu umucamanza afite uko yanabivuze yatanze amategeko ukuntu amuha ububasha bwo gutangiza either inquest cyangwa kwanga inquest agakora prosecution kuko nkuko ubyibuka neza umuyobozi uwungirije directeur wa prosecution wahangaho muri Gauteng NPA niyo wahaye amabwiriza uyu procureur utanga ibimenyetso mu rukiko amubwira ati kugeza ubu ngubu nguhaye amabwiriza ko na mutagomba guprosecutinga mugomba gukora inquest ariko umucamanza nimba ubirebye neza muri judgment aravuze ati nago ari NPA i-deciding ko ngomba gukomeza na inquest cyangwa guprosecutinga ati mbihabwa n'amategeko arabimera ubwo bubasha mfite izo power niyo mpamvu abategetse ibingibi babategetse so nako ubu ngubu ibyo byose NPA yakora bagomba gukurikiza judgment y'umucamanza niba atayikurikiza azahamagara na procureur general azimbere y'urukiko amasobanuro impamvu atabikurikije aho rero no twibaza nyine mu minsi 14 hagomba kubaho NPA na police bagomba gutanga ibintu byose byasabwe bakagaragaza icyo bakoze
bakaragaza niba batanabikoze bakatugaragariza icyo barimo gukora mu minsi 14 niba bitabaye mu minsi 14 bizaba bipfiriye he ubwo ngubwo tubyita mu cyongereza contempt of court baba basuzuguye ubucamanza icyo gihe abundi amategeko agerageje ategeka ko NPA Director General NPA agomba gufunga iminsi amezi atatu ikindi cyakabiri agomba kuba agomba gukurikiza bakamufata bakamufunga ko ni icyaha it is a criminal offense for the kugira ngo wange gukurikiza amabwiriza y'urukiko ikindi cyakabiri twebwe ubu ngubo ku itariki 14 tuzandikira procureur general tumubaze icyo yakoze nimba aduhe copy yibyo yakoze nkuko urukiko rwabimusabye ikindi cyakabiri tumubwire tuti iminsi irarangiye tugiye kujya mu rukiko twebwe dusabe ko urukiko ruture rukomeza noneho prosecution yaba abantu in absentia kubera ko mwebwe mwanze gukurikiza amabwiriza yabo ariko ugiye ku kibazo nibazaga nyine kuko icyo nzi ko mu minsi 14 aba bantu ntago tuzabona muri Afrika y'Epfo ntago nkeka ko bizashoboka aho niho nabazaga nyine none iyo baramutse batabonetse ngo baze mu rukiko mwe muzabigenza mute kredigana tuzaburana badahari noneho nitumara kubona judgment tubwire NPA Interpol South African government itange mandat d'arrêt international noneho twiyambaze Interpol kugira ngo abantu bazasohoka mu gihugu cy'u Rwanda bazafatwe ariko kurundi ruhande ibyo byo birumvikana ibyo ni procedure zizakurikizwa ariko kuba abanyabyaha bafitanye isano n'igihugu nta yindi démarche y'umubano w'ibihugu yakoreshwa kuko niba bavuga bati abakoze icyaha bafitanye isano n'igihugu ntabwo ibyo byaha babikoze ku giti cyabo bivuze iki muri diplomasi cyane cyane mu butabera icyo gihe ubucamanza niyo maragwa gutanga umwanzuro kwaba bantu nkuko adashidikanya ko bafite afite ibimenyetso bihagije kuba ya prosecuting aba bantu umucamanza icyo gihe azatanga judgment ye narangiza abwire noneho twebwe nk'umuryango tuzasaba leta ya South Africa ibwo ngubwo South Africa ni izagira uko izabyifatamwo nimba hari izatwara iki kibazo cy'u Rwanda kuba barakoze barakoreye ubwicanyi ku butaka bwabo ku gihugu ubwo ngubwo South Africa ifite imiryango mpuzamahanga ihuriyeho n'u Rwanda ubwo iyo South Africa niyo je ntabwo navuga icyo South Africa izakora South Africa ishobora kwiyambaza nkuko ishobora kwiyambaza African Union ishobora gufata muri Security Council bagafatira ibihano leta y'u Rwanda icyo gihe South Africa niyo izabifite noneho gihamya ko ubucamanza ahangaha bwashinje leta y'u Rwanda ko bwohereje abasirikare kuza kwikira abantu bacyo b'u Rwanda ahangaha ku butaka bwa South Africa ubu ni mu mategeko itwa aggression iyo ni aggression it is sovereignty y'igihugu abasirikare b'ikindi gihugu kugira ngo baze batere ni nko gutera ikindi gihugu ubwo rero South Africa ubwo igomba kushakisha ariko rero tuzakomeza gushyiraho igitutu kuri leta ya South Africa kugira ngo rwose abantu bishe Patrick Karegeya cyane cyane abaratanze ubatanze amabwiriza ari leta y'u Rwanda icyo gihe nabo kugira ngo bazabibyozwe bakurikije amategeko mpuzamahanga n'amategeko abagenga cyane cyane mu miryango bagiye bahoreraho nagira ngo wenda tugaruke ku kintu cye reba n'ibimenyetso hari nk'ikibazo cya DNA cyangwa ibintu bica mu buhanga bwa laboratoire kugira ngo habashe kumenyekana banyiri gukora icyaha bisa nkaho umucamanza yasabye yuko hajya mu mucyo bikamenyekana kubera iki iyi dosiye isa nkaho ntabwo mvuze ko yatera dutse ko hari ibimenyetso wenda byaba bitagaragara ariko nka polisi wayibonye mu rukiko abayihagarariye hari NPA abayihagarariye kuki ibi bimenyetso umucamanza yasabye yuko byagombye kugaragara none bikagaragaza ukuri ntiyabe hari ibyo twaba dushima dukemanga yuko tutarabasha kubona natwe no icyo yavuze ko nkuko procureur uhagarariye procureur general nyine prosecutor mu rukiko ariwe twita evidence leader nkuko twebwe na inquest itari yatangira ku itariki 16 twatwara mwandikiye tumubwira tuti turashaka report ya DNA akavuga ati rero DNA zirahari atari ku bungu bwo kubera ko ari inquest nago zishakwa ahangaha muri aka kamwanya ariko yes zasubirwa mu gihe cya prosecution ariko tukavuga tuti zakabaye ziri muri dossier urabyumva ubu rero umucamanza nawe arabishimangiye aravuga ati ndazishaka ubu ngubu mu bintu bazatanga mu byo bazamuzanira bazazizana mu minsi 14 so ubwo natwe tuzaboneraho tuzabona kopi y'izo DNA report
ariko nago ari kuvuga ngo nagoze hari zirahari ni ikimenyetso gikomeye kindi nanone kumva yuko noneho mushobora kubenya ibiri muri DNA tutarinjira mu rubanza nyamukuru bifite influence nanone bizaho umucamanza kumenya aho tuzaba tugana mu minsi 14 niba tuzajya muri inquest cyangwa tuzajya muri judgment bimwe birahari bimwe turabizi nabo twabivuga hanga mu makuru turindire kugira ngo biza presenting imbere yako ya koti nago bimenyeso dufite ibyo tuzi ni byinshi birahari ariko nago ubu ngubu kuri aka mwanya nshobora kukubwira niki nicyo dufite ariko izo DNA abantu bahumure rwose zirahari naho zigeze zige none Kennedy kugira ngo dusoze mwagaragaje yuko mutsinze ku ruhande rwanyu kubagarara umuryango yaba wowe yaba mugenzi wawe Nere mu sotse mu rukiko muvuga muti ni victory ku ruhande rwacu application yacu yahaba gaciro ibyifuzo twifuje ibisubizo turabibonye iminsi 14 itanzwe ni ikimenyetso kigaragaza yuko ubutabera bwa Afrika y'epfo bwigenga kandi bushaka kugaragaza umucyo aho rero niho tuvuga tuti nkatwe ku ruhande rw'abanyarwanda dushaka kumenya umucyo icyakorwa mu minsi 14 kizatwereka aho iyi dosigana mu minsi iri imbere Kennedy Gihana ndagira ngo dusoreze aho ngaho umbwire ikizere ufite ninzira turimo kukomeza dutera imbere muri ubu butabera dushakisha abivuganye ntwari yacu kuri Karige no urakoze cyane ubivuze neza cyane kubera ko abantu rwose muri iyi minsi 14 uravuga uti ni victory yes it is nibyo cyane abari bize bumvaga ko bazakora inquest bakorosaho noneho ikaba business as usual ibyo ngibyo babishyire rwose ayo manoze babishyire muri pubere ubu ngo ahanga iki gihugu kigendera ku mategeko kirigenga ubucamanza burigenga nibyo abanyaprotesti bashobora kuba bakora bashobora kubikorera babikorera mu maofisi yabo ariko nago babikorera mu bucamanza hano ubucamanza burigenga kandi tuzamakinga shua ko nta kintu gisigaye inyuma there is no stone unturned kuzageza igihe Karege azabona justice abanyarwanda bakamenya uko Kagame cyangwa leta yoboye nk'uko umucamanza bivuze ati hari link ya suspect na leta y'u Rwanda so abo bantu bazabibazwa byaba mu myaka 10 cyangwa mu myaka 20 naho mu byumweru bibiri nko kuvuga twebwe abantu baravuga bati ariko se kuki mutaretse inquest twebwe tuzi neza icyo inquest cyaricyo inquest delayed inquest ra delayinga prosecution nicyo twakomeje tunasaba tuti nago twe dushaka kugira ngo tujye mu inquest niba na inquest nabaye turashaka time frame nyuma ya inquest mu minsi 14 cyangwa iminsi 7 kandi prosecution yatangira ibyo nibyo dushaka kugira ngo nibyo twasaba urukiko ariko rurabiduhaye ubu ngubu reka rero turebe icyo ubushinjacyaha bwa leta bari buze gukora kugira ngo buzuze ibyo umucamanza basabye gukora urakoze cyane Maître Dick Kennedy Gihana ku mwanya muhera ditahuka muri incamake nyine y'amakuru ya hano mu rukiko muri Afrika y'epfo turaza rero kubararikira gukurikira ibiganiro bya ditahuka mu yandi makuru mumenyere ku masaha atandukanye aho tuza kuva imuzi kuri uyu munsi nyine twitabire mu rukiko turebera hamwe icyo umucamanza avuze twabibutsa ko mu minsi 14 hari ibyo bimenyetso bisabwa hari ugaragaza inzira zakoreshejwe kugira ngo bate muri yombi babicanye cyangwa inzira bakoresha kugira ngo babashe kubata muri yombi magingo aya cyuti bakunze baraditahuka naha dusoreje incamake y'ikigano cyacu cy'uyu munsi ngushimira Kennedy Gihana ku mwanya muhera ditahuka n'uburyo mukomeje kwitanga kandi twizera ko igihe cyose tuzabifuza muzatuganiriza kuri ditahuka murakoze cyane rwose amasaha 28 mbamari igihe mwanyi yambaza cyane mushaka icyo ari cyo nasobanurira abatwumva abanyarwanda nta kibazo rwose amasaha 28 mbamari mwanyi yaza urakoze cyane yari Kennedy Gihana nshuti bakunze baraditahuka mukomeze mugire umunsi mwiza kandi mukurikira ibiganiro bya ditahuka turaza kongera ku masaha mumenyereye yari Serge Ndayizeye hano i Johannesburg muri Afrika y'Epfo